dore imbogo rero arimo gukorera kuri tere atamenyereye iyi tere ya Kigali ntabwo ari iyi mu cyaro n'abantu bafite ubuzima bwabo biberaho kandi bwiza bwiza abyuka akigira guhinga kigira kandi ni bwiza ku muntu rwose ubwibiremo budafite aho uhurirana n'abantu ngo mugirane amakonfi nge numva ya niba yarabashe kubona iriya nka yakabona icyarahana akabona niki niyisubirireyo ikiganiro nigeze gukora cy'umuryango umuntu aranyandikira muri yandika muri comment arambira ngo nange ndamufite uwo nguzaba nibirebire mbese urumva ahubwo reka mubwire azace mu gikara nyandikire mama wanjye wagize neza no kuri mani zaguhe iyo wagize neza mami no kuri mani zaguhe iyo wagize neza yewe no kuri mani ragukunda iyo wagize neza yewe no kuri mani ragukunda wangaburiye nchonje mami wanjye mani zaguhe iyo wagize neza no kuri mani yakira guhe iyo wagize neza yewe no kuri mani ragukunda iyo wagize neza no kuri mani yakira guhe. Diaspora. Ne paura e diaspora se bravo. Avare bose ntago ari diaspora. Ari kwa mugani na hano ni diaspora. Na na muri Kenya ni diaspora ni Schengen. No si se kwa ni Burundi ari diaspora. Ni Tanzania. No si bose. Os. Ibitari diaspora gira ngo ni hano gutwebwe hano gutya. Hano Burundi. Ikiretse uvuye nawe hariya yageza hano ahubwo ari diaspora. Simbizi sizimbi. Urakoze cyane gasana rimba kombe cyane bisa neza kabisa n'umuntu akubera imana ariko n'ukuri pe n'ukubera imana meze gute se tubwira amakuru y'iminsi tubwira urugendo mbere ya byose banze umubaza amakuru atanda dushima imana yaturenze ni rukuru umukirisa ariko wabyibagiwe urabize ko kujya mbikora ariko cya satanu cyo gishatse ko kiba kikuyobeje suspende dutanye isengesho imana yakoze kuba ikunyuzemo kanyubutse data wa twese nyir'ibihe imana yo kwizerwa no gupfukamirwa Jehova Rafa El Shaddai tukuzamura icyubahiro n'amashimwe kuko ari ukomeye hari indi zina ribaho uretse wowe imana ikomeye ririhariye twemerere rero nyakubahwa Yesu uko tugira umugisha wo kongera guhura turi bazima uduhe umwanya wo kugira ngo ibyo tuvuga bigire umumaro abatwumva n'abadukurikira reka Gasaro TV itere imbere Bishite Official itere imbere kandi abantu bose badukurikiye n'abazatwumva nabo bahabwa umugisha bagurirwa imbago nk'uko ya besi yaguriwe mu izina rya Yesu Kristo amen amen urakoze cyane amen urakoze kudukunze karibu ni ibisanzwe ntabwo ukiri umushyitsi ngende umusanzwe hanyuma tubwire amakuru y'urugendo Imana yaraturinze yabanye natwe twagiye amahoro tugaruka amahoro nubwo imiraba n'imiyaga bitabuze kwa ko turwana n'ibidafite inyama n'amaraso ariko Uwiteka barahagaranye natwe muri byose turamushimye hanyuma Bishop twaraguherekeje ikiganiro urakibonye harabatiye amakomenti datagira kuri komenti wagiye wabayasereye kwinyi nta kibazo ubwo n'uko abifata uko abishaka sinzi sereye kwinyi uko yambara sinzi n'icyo ari cyo ariko njye nkunda kuvuga ngo ururimi n'inyama yigenga umuntu wese afite kuvuga ibyo ashaka kandi nta kinkomeretsa muri byose kuko hari ibikomere birenze ibyo twahuye nabyo biradukomeretsa birenze ibyo ngibyo kwambara ipantaro n'ibisanzwe n'agapira ugiye muri voyage ndamukomeje yihangana ubwo ntarafata voyage ngo yumve n'imbeho iri mu kirere
Ugenda ugeze kuri ayo poro urarwana n'imizigo ufite amabagaje uri mu majipo mu makanzu nago babizi urwana n'ibyo byose mu nzira ufite za bagaje ame ufite amasake ku ntugu ama passport urimo gutanga ibintu byose ntago biba bikoroheye ku buryo ubugoma kwambara umwenda wumva cyane utakuderanja gato nagira ati ugafashamo agapapuro kandi kugafasha aha mbese ukumva uri safe ziriya komite uzisoma uwabonye n'iki bishop hari abavuze ati ariko namwe murakabya ese bishop ntabwo yambara nk'abantu basanzwe ese kuki mubigira intambara umuntu usenga ntabwo mwagakwiye kwita ku myambarire nabonye n'abagendaga bari prayinga bereka abavuga yuko wambaye agapira k'abastari kandi uri bishop mbese babereka ko Have you not so many comments? I'm going to go to the let's go to the Yamunda Nokuzi Soma. You Mushakuganange, Uranian, the Chiraku, what's up to Kapugana? I recall home go home on Mugu and Bishop Naku, Kambara Mua Kapira, Naku Girati. But no one after any turn, I must use a single race. Where I call how good the credit Hacyo mwamusubiza bitekerezo bye nduva nta yubahwe mu bitekerezo bye nta kindi gasa mba numva andenze sinzahwaba sinzahakomoka sinzi imyemerere ye sinzi iterambere rye uko rireshya naho irye ryerekera ndagiye mwibutse ko mvuka Kigali mu mujyi aho biti gacurira town ndo umwana wo kwitara Niba yavuka za Nyamasheke iyo ngiyo kure nubashya ibitekerezo bye nuko nawe cyangwa se imyemerere ye nubashya ibitekerezo bye imyemerere ye kandi ntago njajinga rwose imyumvire ye buri wese naho avuka nuko yarezwe nuko yahamagawe nabyo tubyongerera gihangane kandi namubwire ko ari uburenganzira bwanjye muri make Brigitte ati buri wese afite uko yahamagawe ngiye cyangwa nahamagawe n'Imana anongereho ngo n'uburenganzira bwanjye ni life yanjye rwose sinshaka kwinjira mushya impamvu nyibaje Brigitte nabonye benshi banyandikira bambwira uzatorije bishop twabonye imyenda arabayibajijeho atese nta kibazo uyu munsi rero arabasubije kandi ntekeza ku bishop ajya nabibabwira nta n'ubuhuriye n'imyambaro reka tunabarenge reka nsabe umuntu wese abuwejejwe mu itorero rye kandi mbabwire ngo iki ni igihe cyo kwishakamo Imana yawe itari iyo wumvanya abandi atari ureba ku bandi niba koko ari umugenzi ujya mu ijuru yigira ibimukerereza kuko imbere y'Imana nta dosiye ya Brigitte azabazwa nanjye sinzabazwiye rero yagombye gutunganya iherezo rye ibindi n'ibimutesha igihe n'umwanya mfite uko nahamagawe n'Imana kandi ndimo kugendana n'Imana neza je no muyandi mavuta adasanzwe yego cyane abarwayi bampamagare niba ikikuremereye cyose umpamagare ndagusengera Imana kandi rakora imirimo n'ibitangaza uwo rero urimo kurebera mu myenda niyihangara ya hanyuma twibwirire urugendo rwagize gute uvuye Kigali rero ugeze Schengen se wakiriwe gute tubwire mbese tunyuremo mu rugendo njye mpora nakirwa neza ko hejuru y'ibyo byose bivugwa mfite n'abakunzi benshi mfite abakunzi benshi ku migabane itandukanye uburayi mfite abakunzi benshi barankunze nanjye ndabakunze mfite yo inshuti z'akadasohoka sazindi niyo naba nakoze ibibi bagumye bakankunda ariko inshuti ko igukunda mu byiza no mu bibi banakire neza twabasenze twakoze umurimo w'Imana abantu barabohotse ntabwo nabikoze igihe kinini icyumweru kimwe ubwo nagombaga gukora umurimo w'Imana kindi nagombaga kubonana na famiye nshyashya nagomba guhura nayo yo kwa papa nabonye yabaga Kongo utari muziranye
tutari tuziranye kandi ba hafi cyane babyara banje abatante nabafashe umwanya nibona fashe umwanya ayindi minsi ndaruhuka hanyuma nicyo kintu cyagutunguye rero ukigerayo dari witeze rimwe na rimwe umuntu wamugana rijyagera ahantu uko yakiriwe ibyo yabonye bishyashya iterambere rigenda riza rirenze ukavuga uti nyigerayo nabwo nari nzi ko utsanga bimeze gutya ngewe iminsi yose ntungurwa n'inshuti zanjye sanga ku kibuga ziba zumvishe konje ntago mba mbyibaza ko ndi bahasanga ariko ndahabasanga ikandenga ikindi kintungura nuko ijambo ry'Imana nukuri turamatabazi itabazi yo ryaka ari murikira abantu bose nta hantu mu ndege urinjira Bishop Brigitte ugasanga ko kwabaye itabaza abantu bose barakuzi mugiye wowe wumvaga ko nta muntu uri buhuriremo nawe ukabona abantu bose barakuzi kandi ikishimisha nuko usanga nge bafite ubuhamya bwiza cyane pe nabo nkasanga ku kibuga abakunzi banjye barahari banzaniye indabo ntabwo nkunda gupostinga cyane ibintu byose ni duke yangira ngo urabibona mu buzima bwanjye ko ni gake mbikora burya wabikurikiranye wasanga ari cyo birimo gusobanura gishya ariko abakunzi banjye baranshimishije ndabasuhuje mbongere ko nageze mu Rwanda amahoro bampungura iminsi yose n'amagifti bamara bayantunguye ya barakoze cyane hanyuma uriyo ni inkuru yagutunguye wabonye kuri social media mukaba twoze tuganira umbwira amakuru navuganaga ari meza amakuru mabi y'umugabo wishe umugore mbese ubona ko bya wabaye ishoke yarambabaje nahuye nabonye byinshi muri iyi mihanda ariko ibyambabaje cyane ni uriya mugore wishwe n'umugabo cyane ko nkunda kuvuga mu miryango numvise bimbabaje cyane mbese nibaza kubera iki umuntu agera aho bamwica ko umuntu atazi uwo munsi ngo akwice hari aho bitangirira nawe ukabibona kubera iki ugera ku rwego bakwica Nayo ko numvise amakuru uwo twaganiriye ko n'ubundi yajyaga amubwira ko uri mwiza mu kiganiro nawe wenda ariko akundi abo mama bakunda ingo zabo cyane akumva yuko ari kwivugira gukunda ingo cyane ni byiza ariko no kwikunda ni byiza njyewe ndikunda kandi igihe cyose iyo wikunda ukurikirana muvoma z'ubuzima bwawe igihe cyose kubera iki wakunda urugo nti wikunde kandi ejo uzapfuka ruvamo hari ibintu bya mbere ugomba kubanza kubana n'umuntu ni byiza ariko ibintu bitakigenda neza hari umwambaro wiyambura ari byo abarokore bavuga ngo ni icyaha aho nkavuga ngo bafite ikibazo mu mutwe gikomeye ubuse uriya kwejo ntibamwisha agapfa yaza kuba atakiri kumwe nawe yaramubwiye ko azamwica agafata ingamba yo kugira ngo atandukane nawe abariho kandi akorera n'Imana Yari namutuye narabibonye numva birambabaje mbona umwana w'ukuntu yabaye gasabira ababaje ni minsi y'imperuka hari ikintu uvuzeho mpita nibuka komenti imwe yavuze ngo kubera iki ushyigikira divorce ntabwo ushyigikira divorce ndanayanga nishyigikira nanjye nayikora ko urugo rugira byinshi bya rugukuramo buriya ntawubatse ijana ku ijana ibintu byose bisaba uyu musozi kuwihanganira ntabwo nyishyigikiye wabyumvishe nabi cyane mu buryo bukomeye ahubwo nshyigikira ko utarinze kugwa mu rugo kandi ubona hari bizakwica wagombye gutabara ubuzima bwawe aho kugira ngo umugore akwice cyangwa umugabo akwice ndetse bitere n'ihungabana abana mwabyaranye ni byiza ko umuntu wese yaba mu mahoro ariko ntabwo ari gushyigikira divorce ahubwo ni ugushyigikira yuko umuntu ashobora kubaho mu buzima bwe butarimo kubunda guhiga ahubwo wavuga ko bavuze ko nyishyigikira kuko mbasezeranye yenda aho niho wavuga kuko yenda bazi ko nsezeranya abo bantu bakoze divorce kumusezeranya njyewe ndamusezeranya kubera yuko impamvu umusezeranya ntabwo dushyigikiye uburaya niba umuntu ari divorce
ntagomba gukorera Imana ari hanze y'inzu y'Imana adasezeranye n'uwo babana. Icyaba cyiza basezerana bagakorera Imana bakiranutse. Bibiliya nasomye muri Timote havuga umuntu ugomba kuba umutambyi cyangwa se umukozi w'Imana mu rusengero, bagomba gufasha umwepiskopi. Umwepiskopi ubwo ni pastoro, ni padiri, gutyo niko bibiri bivuga. Bamugereranya n'uko umuntu utarashatse agombye kuba ari mu myaka 60. Uwo muntu w'imyaka 60 impamvu bamugereranya ko ashaka gukorera Imana atafite umugabo nta kibazo, nuko umubiri we bawugereranya n'uwamaze kuvamo amarari. Noneho akavuga ngo utagije muri iyo myaka urobrije kububana n'umugabo warubatse kandi noneho usezeranye. Ntabwo hongerwaho ngo usezeranye, ariko kubana n'umugabo igare kuba musezeranye imbere y'Imana. Bivuga rero ngiyewe ngomba kumusezana kugira ngo abarirwe ubukiranuka mu murimo w'Imana. Ntabwo na buriya umuntu yamaze gutandukana n'umugabo ku mpamvu zigaragaza ko ari ihohoterwa yagiye ahunga, nta mpamvu yo kugira ngo umwongerere ibikomere cyangwa se mabuze ubusambanye. Gutandukana n'umuntu ku mpamvu z'ubusambanye iyo ni yindi kese y'ibyaha na pastora adashobora guhita yinjiramo ngo agusezeranye kandi n'ubundi ari ibyaha, ahubwo hagombye kubaho rya jambo rivuga ngo nungarukira nzakugarukira, akabanza hakabaho kugira ngo arirwe mu buryo bw'ubukristo, arirwe mu buryo bw'ubukristo asubire ku murongo yihane yature, ubu niko agaragaraho za mbuto z'ugukiranuka. Kuko n'undi ntitwamuheza inyuma mu byaha kandi yamaze kweraho gukiranuka imbere y'Imana. Twebwe turi abambasaderi b'Imana twashyiriweho gutanga imbabazi, dushyirirwaho guhesha umugisha, ntabwo twashyiriweho gufunga abantu. Igihe wa muntu avuye muri bya bintu ugomba kumushyiraho amavuta yo kwezwa no kubabarirwa. Kuko na Yesu yataye 99 ajya gushaka imyazi mishya. Hanyuma ikindi kintu navuga ndakikubaza nka Bishop Brigitte batavuga ho umuntu, benshi bavuga ko kubasezeranya umukobwa utwite ndetse bamwe bati njyewe sinasezeranya umukobwa utwite nakureka ukabyara nyuma akazaba ariko musezeranya n'umugabo wawe, ati n'ubundi bamaze kuba umugore wowe icyo kintu gifata gute Bishop? Ese wowe wasezeranye uwo muntu yakubwije ukuri akubwira uti ndatwite? Nagiye mbivugaho cyane ubundi nakabaye nkubwira ngo ntabwo mbisubiramo. Nabivuzeho cyane mu buryo buhagije ku buryo umbabariye twabyihoreje. Nabisobanuyeho cyane cyane no ku gasaro narabivuze kuko njyewe imyizerere yanjye. Impamvu nyikubashije ndabizi ko akivuze ni uko hari abavuze ko icyo gihe ari ugushyigikira ubusambanye, ati niba umwana w'umukobwa asambanye n'ubundi azagaruka yumve yuko ari busezerane. Bishop cyangwa se pasiteri runaka agomba n'ubundi kumusezeranya. Nasomye ijambo Yesu bamuzanira umuntu wasambanye, abantu benshi baramuzana baranamurega kandi byaranamufataga. Nukuri yari yasambanye uriya mugore. Yesu arangije arabitegereza arabumva, ariko arangije areba hasi ngo arandika. Buriya ntabwo yandikaga, ahubwo yarondoraga ibyaha by'abamuzanye. Arondora ibyaha by'abamuzanye agiye kubura amaso, abura bamuregaga, abwira umugore ngo ntuzongere gukora icyaha ukundi. Ntabwo Yesu yamwishe nk'uko bari bazi ko Yesu ahari ari bumwice. Yesu wacu ntabwo yica, Yesu wacu arababarira igihe cyose. Yesu ni umunyembabazi, bivuga ngo abantu rero mu bintu byose hagiye muri dipu icyaha uko kingana cyose abantu bige gutanga imbabazi. Icyo nabusubiza. Okay, birasobanutse. Uwo ni nka Bishop Brigitte n'undi afite uko yabyumva. Imyumvire yawe ntabwo ari ngombwa ko abandi bayikurikiza cyangwa se imyumvire y'undi nawe uyikurikize. Ntabwo mbisaba ko abantu bakurikiza ibyanjye, nta nubwo nsaba ko abantu bose bayoboka ibyo mbabwira,
ariko ndababwiye aha ngo bige gutanga imbabazi cyangwa ry'Imana yavuga ngo nudatanga imbabazi nawe ntuzazigirirwa ahubwo abantu birengagiza ijambo bakajya inyuma y'ijambo bakubaka kuri doctrine z'amadini hanyuma uragabise rero uje Kigali haratyose haje nkumbu Yesu bakari cyo kintu cyambere uri bumva z'umiriwe noti z'uno se je niriwe noti zuba yewe mbega ko nari nkumbuye zuba hari hakonje harakonje ariko bo ntago barumva ko hakonje cyane ariko nkatwe twiviriye aha ngaha tujyayo wahumva ari barafu wicayemo ukigera Kigali n'icyo kintu cyagutunguye cyase Kigali yacu se cyangwa se kukibuga cha ngiye reka nkubwire cyambere Kigali numvaga nkumbuye Kigali cyane kandi bankumbuye Kigali bankumbuye abana banje nyine nese mbona abana banje ndishimye mbona nyine na gasara yaje bisho akagisetsa yire yine nu hanyuma ugeze gutya rero Bishop ati gasa nkubwije ukuri ko ahantu dore imboga zajya natazaharamba eh cyane bigeze gutya ngo ndi nibiteye kabiri nubundi bya bintu bibaye kuri Gasa, dore imboga ubundi sinkwe no kumuvugaho. Numva ntacyo namuvugaho. Byarakurenze. Ntabwo navuga ngo biranandenga umuntu wese ufite ubwenge n'ibintu ni game ubona ibifite finale. N'umukino ufite finale. Ubona utaratangirwa. Sinzi n'icyo mvuze cyumvikana. N'umukino utangira ubona aho uzarangirira. Ntabwo hanyuma kafite gahunda yo kwibanda nta mama Brigitte byo irumviye nama n'umubyeyi wayitanga ku mwana w'umukobwa cyangwa se urumva n'ubundi nabyo atari cyo kibogo naze n'umwana w'umukobwa n'uruhinja afite 20 n'indi ni mukuru yakwibanda nta birenze yakwibanda ahubwo ni nabyo ashoboye kubana n'abandi ntabishoboye sibyo Nukumena umuceri cyewe mba mu muryango abazumba ntibantere amabuye umwana w'umukobwa umutoza kugira ibanga iyo utagira ibanga ry'urugo tambuka nta kibazo utagira ibanga ry'urugo rwaho ujya urara bakakugaburira bakamusasira gutuzajya iby'urugo rwawe nukura ariko waravuga ati nge ngira ukuri mu bitumuceri hasi ngiye uvugisha ukuri kose siko kuvugwa ntabwo rwose umwana rwose umuteresa arabivuga abantu bazajya batinya kumutereta ntabwo bibaho ko ujya mu rugo ubureka ntangaza itangazo ry'abantu bamwakira nibo bafite ikibazo ubundi nemera ko bamuhakaze ako nemera ko bavuga kuba mu buzima bwe akamukoje ubuzima bwe kandi n'akazi ntabwo yagashobora ashaka kuyobora no gutabwira kuyobora abakamuyoboje mbese ni ukuvuga afite principe mu kazi k'undi muntu nkawe yikoresha hari ibi hari umurongo ugenderaho kuko wikoresha hari n'ugenderaho kukoreshwa n'abandi narabikubwiye ko contract azayirangiza ya meza 3 narabikubwiye nakubwiye ko nagaruka kwarayira atazahaba yaraje ageze yurabizi bwa mbere agarutse arongera avayo urabizi ajya hari nabwo ndi contract ntazayirangiza nta yindi mpamvu mfite ubwenge buri bumureba nkareba
ameza ati akora ati abanye nabantu ati ubu buzima tubamo haraho bugusaba kwihangana gasaro si waje ku nk'ikiganiro ugasanga sindakaraba si wihanganye se akazi tubamo karihangana oya ni isi ntagarakaze ni isi nyine utihangana uyu utihangana ntabwo iki kiganiro nari kukiguha wari kugenda views zituruka kuri Brigitte ntabwo ari kukizibonye nta nokuvuga ngo ubuzima tubamo iyisi no kwihangana dore imbogo rero arimo gukora kuri tere atamenyereye iyi tere ya Kigali ntabwo ari iyi mu cyaro n'abantu bafite ubuzima bwabo biberaho kandi bwiza bwiza abyuka akigira guhinga kigira kandi ni bwiza ku muntu rwose ubwibiremo budafite aho uhurana n'abantu ngo mugirane amakonfi nge numva ya niba yarabashe kubona iriya nka yakabona icyarahana akabona niki niyisubirireyo niyigumire yubakira ubuzima bwe kandi bukomere hanyuma urabana mu cyaro kuva vazemera kuhaguma arahakunda ariko avuga ko ahakunda gute bimugoye kandi ahakunda kandi akubwira ko ukoma gatati nsubiye kwa mama wacu cyangwa ubudahafite ariko wabarumvishije ijambo ry'umunyabwenge kamana nge narari kurikiye mwakoranye ikiganiro kamana yagushubije kumuhanga cyane ariko umuntu ahita yumva position aherereyemo nuko wa managinga nawe byaramucanze kamana sam ni ah sorry sam nuko uvuga uwa abereye ntuza manager kuri chano isi amanagenga chano ya Dorimbogo ni nawe amuhesheje akazi hehe muri gift sebe abikuremo nanje ntago bamaye kubamamariza muri iri ya restaurant tutazahuri yavuze nk'umunyabwenge imana imuha umugisha azi ubwenge mu kiganiro yaguhaye naramwumvisha ariko nge mpita numva position ari mpita numva ko uwo yatanze ahantu mu kazi yamutanze amakuru nawe yararebye abona biramurenze ahitamo no kuvuga ngo naramubaye rwose mukorane ngewe ndi ku ruhande iryo jambo nk'umuntu nkanje utekereza 200% mpitamo icyo risobanura dore imbogo rero yikorera ubuzima kandi mbona Imana imaze kumufasha bwo mu cyaro byahasigaye abonereye umugisha ariko ntabwo akorana n'umuntu uri manager wawe kandi na ushaka kugendera ku mirongo yawe eh hako byava mu gasa ikibazo gikomeye hanyuma bisho uje utanga inama cyane ku bana bakobwa ugasanga rimwe na rimwe harabakora ibidakwiye ntago ari bose ejo kinabaze mu kiganiro cya Brian avuga ko ama iPhone zisohotse umwana w'umukobwa ashaka kubaho 12 13 14 atari kugasanga n'ubundi aba diaspora baragowe nibo bigoye ariko none sare atugasanga umwana baramuhamagara ati nkeneye telefone 12 ati mu diaspora nawe ati rero kugira ngo iyo telefone nyiguhe ati jya video hagira ibibera atugasanga umwana rwose nawe aranabyishimiye kuba byaba kugira ngo ahabwe iyo telefone cyo kino gifata gute hawa mwana ushobora gusambana na telefone kujya ngo abone 12 cyangwa se 13 ubona umuje ko agize 14 mpamvu ubu ngubu mba mfasheho akanya nkaceceka ntabwo manzi yo bigeze mpamvu mfasha akanya nkaceceka ndu umubyeyi ndabyaye ndanashyingiye mba nibaza isi turimo kubyariramo aho twerekera nkareba iyi si tubyaremo abana nkareba buzukuru bacu ko bizaba bimeze nkasanga birababashe uyu mwana ushaka iyo iPhone 15 niyihe business arimo kuyikorera riga nabyo ni igitangaza gikomeye ese njyewe nabwo numva uburyo iyo 15 ubundi arayinjana mu nzu kwande njyewe nanambira naho yanayikuye dabo abana tubyara barananiranye akazi se wamenya yayibuze mu mafaranga bisho ariko akazi k'umwana kagura iragura ngayo umunsi nago uri muri za Emilio kombye eh Emilio de sa miliyoni 2 ntiyongira nago mbizi
Ntagira ngo 14 na 15. Hago mbizi njewe mfibyitaba telefone nziza. Ariko nkibaza uwo mwana ushaka gukorera miliyoni 2 njewe aki umwana yinjira niyo telefone ya miliyoni 2 akinjira mu nzu yanje nkabona arayifite nkabona nzu umushahara akorera njye nawe nakoresha nabana n'umwana ntazi n'umushahara akorera sinzi niwe ndi complique ariko njye ngomba kumenya umwana wanjye akorera ngahe akora hehe akora iki izo ni inshingano z'umubyeyi aha ngangiye kuburaminga ababyeyi none yinjiranye telefone ya miliyoni 2 njye warambwira aho yayikuye ashobora kunanira ariko nkabimenya aba babyeyi nibongere basubire mu bana basubire mu bana bamenye ubutunzi abana bafite akora nubwo yaba njye bafite 20 ninde agitaha iwanje mu rugo njye yagomba kugendera ku mabwiriza y'urugo rwanjye niba adashobora amabwiriza y'urugo rwanjye yagombye kumvira mu rugo akajya kwibana ahasigaye akamenya ibimureba binjirira abana babo bamenye ubuzima bwabo bw'umunsi ku munsi ubuzima bwabo munsi ku munsi iyo telefone ya miliyoni 2 niye business ayikora uko se rubyiruko ntabo ubugikuru umenye kejo habo niho heza mubyeyi ari gataha tarakwigisha ntuzi yakura menerivari ramuvuna urataho ugasanga yatetse ukajya ku meza ukarya arakwambika urarara ahantu udakodesha warangiza ukajya muri ama telefone ya 2 miliyoni kandi ejo niho heza kurenza aho uyu munsi ari katubwira urubyiruko rujye rureba imbere hazaza kurenza uyu munsi hanyuma kunenze abazifata kutanenze abazitanga rero aba bantu bazitanga akenshi uzasanga ari n'abagabo banabo babyashye banubatse ariko nibamenye ko icyo bakorera uriya nawe wabo harundi ukibakorera inkono kubitishije mukeba ngo ntagwirenze urugo cyawe uyurenze urugo namenye ngo ijisho ry'Imana rireba ahantu hose arahemukira uriya mubyeyi ariko nawe azahemukirwa n'undi nawe barimo guha uwe indi habimenye neza icyabakiza rero yafata umwana nk'uwe niko rwose namubwira kuko igise uko cyari yuriye nawe n'umugore we niko cyamuriye abyara wa wundi amenye rero ngo umwana ni nkundi icyabakiza uwo mwana yayimusaba akamugira inama yenda akamufasha nk'umubyeyi akanamukansoringa ubundi umubyeyi wese arera uwo yabyaye n'uwatabyaye niko njyewe nabyumva casa come acqua di scolare nava la vese arega ari ne giabata ariko gasa ubundi kucyuvuga aba diaspora gusa ndabavuze kuko uyuzima ubuse aba abanyeshuri abana akobwa baba mu mageto aha hanze sibyo naba diaspora barimo kuzishyura uburukero rumwe ngiyemaze kugana n'abantu barenga muri bane akambwira ati no telefone kiwe nayihawe no mu diaspora ubwo ngo ariko sibyo urugero rumwe ese wenda byageze gute iyi process iki niki process akantu koroshye akabivyo ko nibisanzwe ibyo nakano koroshye ako ko bahaye ariko reka manze nkubaze umu diaspora yamuhaye aka video sibyo niko yamuhaye ka video aba bana babakobwa si turi mu rubyiruko si turi mu muryango bari mu mageto bishyura cyangwa bari mu mapartoma bishyura ayo mafaranga barayishyurirwa nandahanga barara mu mihanda bari bafite amamodoka atagira ukwasa batagira akazi batagira iki ese ubwirashaka ko aha bariho badafite nabo aba bafinansa icyo nshaka kugagaza no kugaragaza ko diaspora tari yo gusa ishobora kuba ishobora kugirira urwo rubyiruko ibyo ngibyo gutyo rwonyine ahubwo turebe imigenero isi yose naho dutuye ese abo bana nta bantu bo urubyiruko babahohotera muri urwo rwego tutagiye kureba aba diaspora gusa niba na diaspora ari hakurya hari ariko waha wenda abantu aryamanye yamutesheje bwa busugi bwe
nyine yawe umutesheje yawe umutesheje singugese nyine yawe umutesheje sabisho nawe rakabisho umwana uzi kugenda mu nzu akishyirwa 2300 nyine baba anyina aba yawe umutesheje yese yamwishyura inzu y'ubuntu yaramubyaye mbere yuko ayimwishyura atakiri isugi nyine n'ubundi yaragudakaje reka twakoreba ku masugi ngo tubwire aba babyeyi baba papa baturekera abantu nababa barabyaye kandi uru rubyiruko reka tuvuge ngo none urubyiruko rwejo n'umuryango wejo n'amaboko y'igihugu n'amaboko y'umuryango n'itorero n'abantu turebamo icyerekezo cy'ejo hazaza iyo tuvuga ibi tuba tugira ngo tugire umuryango muzima wejo none se ntaba barasinabyaye gasa narabyaye uza abana babyara bakabyara badashobora kwereka abana babo base bababyaye ese ubwo ibyo bintu urabizi umugabo agatera umwana inda w'umukobwa akayimutera ari umugabo yubatse yamara gutera inda ari umugabo wubatse urumva agahita ku kanya atashaka kwemera ko yamuteye inda kubera ko arubatse umugore we atabimenya wa mwana akajya muri za struggle aba bagabo nibagira ubutwari babwire n'abagore bubakanye ko babyaye hanze akosha ngiye rwose imana byarabaye ngiye akabimbira nakwishimo akishima gasa reka nkubwije ukuri n'ubu ngiye yenda hari nk'umuntu yenda byabayeho yace no mu gikari ngiye akanyandikira ndetse sinirwa mfasha abantu bose mfasha abonzi nabo ntazi ndishyura menerivare z'abana ntazi nabo akambeshya ntago yambeshya ade ni zaraje ibyo ntago bishoboka kuse yambeshya uzi impamvu mbivuze hari ikiganiro nigeze gukora cy'umuryango umuntu aranyandikira muri yandika muri comment arambira ngo nange ndamufite uwo nguzaba nibirebire mbese urumva ahubwo reka mubwire azace mu gikara nyandikire gasa aho ntago areka mubwire azace mu gikara nyandikire none se wamugani uca bishop nimero za bizazi ngo ngewe naranababaye yaranditse muri comment ngo nanye mfite umwana w'umugabo wawe arabivuga abivuze no ana mufite ngewe yanca mu gikara kanyandikira kuko nanishima kubera ko buriya Iki ni igihe ubukeneye abavindimwe ko bamenyana sibyo ejo umwana wawe yamushaka sibyo ikindi cyakabiri ashobora kuba ari muri situation zitameze neza kandi biri gufasha abandi wishyura menerivare z'abandi ni byiza ahubwo ariko amabwire niba ari njye yace mu gikara nyandikire ndi umubyeyi none siko turimo kubona hanze abagabo barimo kubyara ntitumenye uko byagenze kujya kubona ukuntu divorce zabaye ngo umugabo yabyaye hanze kujya kubona imiryango ifite ibibazo bitandukanye njyewe niba ari aho biri ace mu gikara nyandikire kuri nimero yanjye iri bushyireho ambwire ngo imeze gutyo nge nahitamo appointment yo kubona nanjye direct tukaganira nkamuhita amaza umwana abaye bate urifuza iki urifuza ngufashe iki nge nabikora nese aho kugira ngo ejo umwana abe mayibobo ave indimwe n'abawe n'abawe urya ugasigaza cyangwa ashake mushikiwe izo ni imbogamizi zikomeye ejo ugasanga mbega igitangaza mana nyine umva njyewe niba hari aho ibyabaye ntabwo mbizi ariko byari ariko uribaza umwana wanjye w'umuhungu ashatse uriya ntazi nkasanga ni mushikiwe habizi njyewe hari aho ubabyaye yahita aca mu gikara kambwira ati bishop burya nanjye rega niko byagenze burya ndaguhekeye icyo gihe byakorohera njyewe ariko gasa ibintu umuntu ahura nabyo mu rugo ni byinshi icyo ni toto ni sibyo hari ibirenze ariko disi
nina kizama gani se bisho kuni mufasha umwana ukaba mwishyurira ishuri ukaba umunsi gushyo gusa ubuse abo nishyurira nge ndabaza n'ababyeyi babo simbaza nge sindababona ndabona umwana yaravuye mwishuri yicaye aho ngaho nita mvuga urumurugiruko rwejo ruzateza imbere igihugu n'umuryango we nitorero twova havuga imana yaduhamagariye kugira neza nta mwishyurira nkaswe uwo numvishe ngo umugabo wange yarabyaye akaba yaburara akaba atamenyana n'uwo nabyaye why not namufasha nanamubwaje uza kunsura abanze nkamushyiraho modoka nkajya kumushoppingira nkabona aramutse mbona afite ikibazo nkajya kumushoppingira akambara nkamubaza kafuka kumuceri nkanaka mugeze cyangwa se basanga kurusha ubushobozi nyine yandisha ubushobozi tukibera nyine ba step mother nisugoze ba nene se niyo monde turimo nicyo gihe turimo nibwo buzima turimo kuvuga ngo wasenya ngo kubera ko ngo ibyo byabaye se nibikise urugo ni rugari nkora mvuga ngo urugo ni rugari hari ikizi ukasanga kiroroshye kucyo wahuye nacyo no kuri kw'Imana ugasanga icyo kiroroshye kurenza icyo wahuye nacyo urugo no guhora uvuga ngo usenga ukavuga uti kizaza ejo sinkizi iki cyatambutse ikindi kizaza ejo bese ukarwana no kugira ngo ubungabunge umuryango ariko kuri nini inama nziza bisho kubera ko hari ukubwira uti njyewe umugabo wanjye asambanye nahita ndivorsa ugasanga wa mugani ni ikintu mwaganiraho njyewe na divorsa umugabo avuze ko azanyica usambana ntabirenze ni akazi ke yesu azamusangayo azibarizwe imishye. Yesa zamusanga amuhagakiza natamuhagakiza sinje uzagatanga. Sibyo. Ariko mu bintu byose tugomba kubaha ko twabyaye abana kandi bakeneye uburere bw'ababyeyi babiri. Dukeneye ko abana bacu batakurira mu gahinda. Dukeneye ko abana bacu reka nkubwire gasaka urugo n'umugore buryo. Urugo n'umugore wabona urugo rukunanira ukaruvamo. Ku mpamvu z'uko ubona ari conflict zikomeye ariko ubona ntacyo zitwara utwo tuntu ngo yasambanye ngo yabyaye hanze n'ibiki ibyo nta kintu bitwaye warwanira ishyaka abana bawe bagakura ako umugabo uvuga ngo nzakwica umugabo gukubita ntabwo ibyo ngibyo byashoboka kwa Brigitte ko se wakwemera gukubita gasa ndi ngoma y'abaporososi Niatari. Ndingo mara poroso. Niatari. Papa waretse kugukubita cyangwa se uwakureze haciye igihe ukagenda wamugana ugahura n'umuntu ukuze ngize za ubumi ngize za nkoni ikibazo gikomeye. Ah nyine umuntu mukuru arumva mugani muraganira. Ya muraganira gusa icyo nashishikariza abagore nibige gukorera ingo zabo bakura amaboko mu mfuka kuko ingo ba mama bubatse size uyu munsi twubatse ntabwo byakunda abagabo ntabwo bakimenya inshingano gasa akarekareka bazimenya n'umwe ku ijana niyo mpamvu badata kera bamenyaga inshingano z'urugo akamenya ko umugore aramugurira n'igitenge ngo abe kigeze agura igitenge cy'umugore cyagura ikanzu y'umugore cyangwa ijipo ryari kuwa kangahe ryari ari n'usohoka yifashe umufuka nk'umusiribateri niyo mpamvu ugomba kuyigurira nyine ari n'usohoka yifashe umufuka nk'umusiribateri adatanga na rasiyo kandi akaza kurya ahubwo akanategeka ibyarya ageze ku meza kuko ibyo nareje ari byo byagarutse urumva izo ni ingo z'iki gihe cya none hariho nabwira abadamu bagenzi banjye ngo bige gukora birwanira ishyaka kugira ngo abashe kwigurira icyo akeneye no kugira ngo umwana wabashe kubona icyo ashaka ariko ba data bari ibati ryavaga bakamenya ko arisubiza uw'iki gihe ashobora no kuvuga ati wowe se kutagura ibati hariya abagabo b'iyi minsi ya none Imana irihangana abagabo b'iki gihe barahembwa abagore ntibamenye ko abagabo bahembwa ntamenye imishahara yabo ese Brigitte ubona biterwa n'iki muri iyi minsi wa muganga ugasanga rimwe na rimwe papa abonye amafaranga ntamenye ngo gera mama twaganiriye rimwe
nakoze ikiganiro numva mama noki mutafite 27 ariko bishambiye agahinda ke numva birarenze yambati ngiye ugabanja kuri kinikini n'ikintu kizwa ariko yarambiye ugiye kwa mfaranga guhaha utsaba yishubirye abantu waracyara umugabo mwiza ariko ibindi bindi amafaranga yange nukambaze wasigaye ngahe byagenze bite byagenze uwo wishyura ishuri ry'umwana ukimenya no gutanga rasiyo uwo ngo wageze muri 50% uko bindi waracyari nko muri 50% abandi barabiretse abenshi barabiretse ariko bande yange abenshi barabiretse barabiretse urambaza ngo biratera urambwira ngo biraterwa n'iki nge nka bishop nyine nahita ninjira mu ijambo ry'Imana bibiliya tubwira ngo iminsi yanyu mikizayiranga niko Pawulo yabwiraga Timote n'iminsi y'imeruka ngo urukundo rwa benshi ruzakonja ngo kandi abantu bose bazabakunda impiya zabo ubusambanyi n'ubuzagwira nta kindi kibiteye aragira atya ugasanga aragira atya ugasanga yiboneye akandi kana hanze muri bwa ndi twavugaga yakodeshereje agase yari umugore agasanga ibere ryaraguye ibi byaraje bicece byaraje ikidacyaraje agasanga ntago akiruwe gasa ntago akiruwe eh iteza fresheri zakera zakera ariko yibuke ko hari abana yabyaye muri urwo rugo kandi rwaruda rwaje kubera ibikoma yamwaye n'amasombe yabyaye rero nukuvuga ngo igihe cya none abantu barababaye abantu barahanga iyo wagize neza ni karibu ni karibu iyo wagize neza mwe kuri mani raguhemba iyo wagize neza mwe kuri mani raguhemba iyo wakoze neza mwe kuri mani raguhemba ubyo iyo wagize neza mwe kuri mani raguhemba iyo wagize neza mwe kuri mani raguhemba wabibye mu mahwa wanga buri nshonje ndakunda cyane yewe kana nakubwiye ngo nakubwiye ngo mama Brigitte nyemerera ngushimire neza wangiye nayibitse kundi bari umutima wanjye umugisha urawufite Imana izakumpere gutura mu gihugu cyo mu ijuru naguhaye ijambo ry'umuro mu bice bitanu ku murongo wa 17 haravuga ngo ni nako abahawe ubu muntu busesekaye n'impano yo gukiranuka baza ariko yarambwiye ngo umwana wanjye ngukundira imirimo gira irambwira ngo naguhamagariye kunkorera ntacyo wirebyeho irambwira ngo sinzatanga ibyo nsigaje n'abashuti banjye bose barabizi Brigitte iyo mfite bitanu byonyine imbere n'inyuma nshobora no kubiguha nta esansi mfite kubera ikibazo cyawe cyankoze ku mutima
ibyo rero imana yagiye inkura mu rupfu kesh kamwe mwananje nkuzuri y'imirimo yawe igihe kimwe ndimo sengira mbira ngo nkugize Tabita abazi Tabita n'umugore imana yazuye kubera yagiye akora imirimo yo gufasha abantu bababaye ariko ankoze ku mutima cyane mubwira ngo narimutse ndi kimironko cyo kujya ngo atazaza kabeza kayisanga naragiye mbese akayoba mu minsi ishize hano haje umudamu mbere yuko njya mu Burayi ngira ngo tugiye gukana ikiganiro nawe ubabaye cyane njya nifuza ko tuzajya no kumusura ko akeneye gusurwa nawaza nk'uko nguruko ndavuga ngo nshimye Imana ko ntabiba ku rutare rero nshimye Imana cyane ko yazirikanye cyane bikomeye kandi nshimye Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ko ariba yabishoboje kuko nanjye nta bushobozi mbafite ariko ikabishoboza twahuye mu buryo bukomeye itoroshye ariko njya nibuka ikintu kimwe cyane yaje kundeba mu rugo baza ariko nk'ubu kuki umuntu aturana n'undi akagera ashobora kuba yanafitinga kubera yishwe n'inzara ukubera icyo atamutabara mbere y'igihe si ku cyantu batagira iyerekwa rireba ibyo bintu Imana iguhe umugisha kwazirikane kandi Uwiteka amuzamure Imana ikwagurire imbago nagiye nkurikirana ibiganiro nkabona hari icyo Imana yakoze ku buzima bwe ndavuga ngo ndiyizi ubundi guhura nanjye ubuhuye n'umugisha abantu bafite amasura bareberamo abantu bakareba bitenda iteruja revrate tiro iteretentire yiyambariye uko yumva Imana yamwihamagariye ariko mu by'ukuri nzi neza ko Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru hari ibintu bidukoresha bitandukanye harimo bisho ndaza kubasaba video kuri farambwiye umufasha kwica muri ya tele yindi Justine ndaza hari byinshi wenda kugira ngo surprise igere ku uyu munsi hari byinshi ya kwaganiriye kugira ngo wenda byo bya byagenda gutya yerere ku mushinga cyera ariko mbere yo kubigarukaho muraba mwihaganye tujye muri iriya wenda nawe twagiye tuba mu byaro akunda ibishyimbo bigaga uzi ko inzara iryana no kwifuza kuko ati wenda mbonye ibishyimbo bigaza nibwo na kumva ndumuje bishiwanga buri nshonje n'ukuri warakuze iyi ntabwo byakiriye aho yampaye n'amafaranga amarira n'abana naje kugasara aho burya mfite umuceri mu nzu ego kumva nayo twitse ku biryo Nukurero nyine abavuga ngo yise umuzungu aramaze abazungu nyine bakaba abazungu kuruhu none se niba nyine uwo muzungu mu bana bawe ukaba umuzungu w'ifamiye ariko nyine abaturanyi bawe bashonje urumva nyine nukuri pe hari n'amantu njya numva bavuga ngo Justine ngo ninge ngo wamuyoboye mu gasare ngo yankuye kwa Brigitte ngo ninge barabeshya nta muntu wahandangiye pe ngiye ubwanyu nzara yarankubitiye mu nzu kikora pe hari umwe wambwiye ati kuma YouTube wenda bakumva hari umuyobozi ukumva nyina nubwo nari kuko yituba abantu bafashe yambwiye ati hari abantu umuyobozi wakumva wenda akinjira mu kibazo cyawe nuko natekeje kujya kuri YouTube bimeze ariko barakoze Imana izakumira umugisha nakura ufite izaguhije uzanaramire mu iki gihugu ujye mpora wirebera kuko abakire benshi n'abakire bake cyane bakora ibintu nk'ibyo akora se nko kwinjiza umuntu bajise ukuntu nari imeze ndwaye ntitewe n'uwazi ngo none mfite n'indwara y'umwiha iriya ndwara abantu bayitinya kubi avuga ati ntiyakwicara mu bana banjye arwaye cyo ni niwe ndetse ikibazo kibaza Brigitte bisho wa mugani hari igihe umuntu ntabwo ari ibanga yarwaye sida n'ubundi yatanze ubuhamya agiye kugira ntabedemisha baratunena shawe usanga wa mugani abantu banera umuntu kandi ntabwo bikwiye ni umuntu nkatwe ntabwo navuga ngo biba byacitse sibyo ariko wowe uramwakira ugira umutima mwiza wo kumutega amatwi wo kumwumva urumva iyo neza arayizirikanye umwicaza ku meza n'abana bawe ndi umuzuzu Lucio, sei un miracolo. Ecco.
Ese. Narwaye malaria. Ntago mwakwicarana. No rugero ngo ha. Mwakwicarana nge ndavuga nge ariko. Oya nundi wese. Sida nge mbe barankuko ari malaria. Ese yose. Nta nibisanzwe. Ni ndwara nkuko indwara zose zigira amazina atandukanye. Sibyo. Narwara malaria, ndakarwara umutima, ndakarwara sida, ndakarwara kanseri ariko ntago kwicarana bivuga ngo yakwanduje yakuteye uburwayi bwe arwaye sida yenda nawe arwaye amibe siko bimeze sibwo ngubwo nta birenze nukuri njewe sida nyifata ko ari uburwayi nkuko nundi yagize sida arwara kanseri Imana igiye cyose Imana yagukiza kimwe nuko itagukije yaba ari saha yawe yo gutaha kuko ngenzi ko ntandwara nimwe munsi y'ijo Imana yakugire neza itakiza kuko tubonye n'amaso yacu abiri tubonye Imana irakora hari n'ibyo yadukoresheje birakoreka turabibona bitagakoretse kuri twe ariko Imana tubona turasinzigiza abigiriye neza reka mubwire ngo sida ntabwo ari uburwayi bwo kukwica abantu bashaka kumva ko ari urwego rwo kukwica ariko Yesu yagiye ku kidendeza asanga umuntu umaze imyaka 38 ese bibiliya ko itatubwira 38 yararwaye iki yenda ni nawe yararwaye ntago ipresiza ngivuge ngo yararwaye indwara iyi kuri icyo kidendeze ahubwo iravuga ngo uwa umuntu winagagamo bwa mbere kihindurije yakiraga igitangaza cyo gukira bivuga ngo ntago bari gukirira rimwe nuwageragamo mbere Yesu agezeyo aramukiza nawe ari kukidendeza isaha n'isaha gishobora kwibirindura akinagamo agakira n'uwa kanseri agakira n'uwa diyabete agakira ingwarwe ntabwo ari zakwica ndagira nagusaba wo kujya unahi umwanya ngo uyitekereze ikiri ngombwa ni ugusenga no kubaza ibiti ya muganga full stop impamvu ni uko Justine yigeze kubamagara Justine urihangana ariko ntirabwira uti Sandri ubu noneho n'akazi nakoraga ko guca inzara abantu bose basigaye bakomba kureba inzara umusaza agasiga nyine wumva ko hari abantu bagifite iyo myumvire na n'ubu byarayoboko yabaye karande mbese hari n'ahantu ngira bakabagondera mu mama rwese ndareka duhunge ukumva nyine hari abagifite iyo myumvire nibi cyangwa se imyumvire mikeya Reka tubwire abantu badukurikira tubabwire bagura ibitekerezo kuko kuburwaye bivuga kudakora kandi ntibivuga ko wanduje umuntu ntabwo kumuha akato ari byiza uramuha akato uko arwaye sida ariko nawe urwaye malaria umuntu yaguha akato byose birashoboka ushobora kuba ufite umuriro utwika abantu nkakuganigirayo ndumva ndimo gushya byose birashoboka Reka tubwire abantu bajya babona ko umuntu niba yaranduye arwaye sida aracyari umuntu bumve ko sida ari indwara nkingi ishobora gukira nk'uko n'indi yose yakira bareke guha kumuha akato ubwo sinari wenyine bibaho ubwo hari n'abandi bagaha ariko ntibareke gutanga akato mu bantu bavuga ngo baranduye kwandikana n'umuntu urayagira ariko byibuze ukabona ko wababaye ariko none uyu munsi shawusutse amarira ariko nayo ibyishimo ntabwo ntekereza ko Justine azazirikana ya neza mugiriye cyangwa se n'uyu munsi uratunga ubusanzwe ntabwo nari nzi ko tuzabonana vuba nta makuru nari mfite hambese duherukana icyo gihe mubwira yuko nimutse ndi Kimironko ntabwo nongeye kumenya amakuru ye numvaga nyine narakoze icyo ngomba gukora nk'umukozi w'Imana nk'uko mbikora no ku bandi benshi cyane gasa ari abantu yenda gushimira Brigitte bakaba nk'aho kagera Nyabugogo yenda Yeah.
buriya ikiri ku mutima wawe kiza n'Imana yarakigushyizeho ni kuvuga umutima washyizwe mu Mana kandi bivuga ngo Imana iranzi isuka icyo gikorwa ntawe umugisha hanyuma Justine ku munsi w'ejo bundi nibwo ambasade ndetse nta makuru ya Brigitte amubwira uti tuzajya kumureba ku kibuga araza vuba rwose ndetse uramubwira uti ku wa kane nzagira divorce nzajya gutandukana n'umugabo ariko ndumva nifuza nanone ko nahura na Bishop nanone ibyo birakaza nsabira umugisha bikazabamo amahoro cyane ko gatanyange yagibamo ibibazo byinshi cyane ariko ndumva mbere yuko nzagenda nahura na Bishop byibuze akankomeza kuko ndumva bitazanyomera kwakira gatanya n'umugabo wanjye ndetse mu mfite ubushobozi buke ariko ndumva mu bushobozi buke mfite hari akantu nifuza kumugurira ati kuko sinzi n'icyo nangwa isengesho burya agiye mu rukuta ibindi bintu byose kandi burya nubwo njya mbona hari abagore bakoze iby'abadivorse kuba ni ukuri imihanda yanyu bahora bavuga ngo njye sinamushakaga naho ngeze ntiyafungishe n'inkweto zanjye rero wapfa rwose ntabwo ari ukomeze kuko urwanya rwasenyutse mu manza zanjye nta bikigana ntabwo nari nzi ko nzagera kuri uru rwego ariko nyine igihe umugabo avuga ati reka njye ntabwo ushaka ntabwo ubishaka si ubukeneye ariko niba wumva impamvu ntabwo bituma turi babiri ubona ko akana twari turiyo nyine aho ngaho nyine bukeye ndi imbere y'umucamanza ndabwira twese wanditse ko hariya warangira kuya muri famiye ntabwo mbona bamwe ntibanshaka ngo nyine nawe nyine bamaze kumucengeramo cyangwa ndabona atari ngo tukomeze gutinzatinza ibintu reka tubaye ku itariki icumi unyemeshe ku wa kane maze mubane mu mizi n'umugima mvuga ko njya muri Kigali amashyaka wari menshi muzatanga amasomero birangiye tubatandukanye kuko nubwo nta bantu bakeneye kuba mu bugahato ubwo nyine nta kindi narenzaho nyine nditeguye nta kundi kubera icyo wumvaga Bishop ni ukumwizereramo kubanza gusengera divorce cyangwa se urumva bizakugora ko wabyakira ntabwo byoroshye kuko byakira byo ntabwo byoroshye urumva burya hari abagore basenya bakagenda babishaka nuko batuyeno ngewe nzagenda mfite n'aho kujya ndi buryo urumva njye niba baranyirukanye nkahita njya muri iriya mimerere nuko nta kuntu nari mfite nabona bitekereza ko nzagenda kandi nk'umugore wabaga mu rwanda ko nzi ko nzagenda mbona washatse n'impamvu kuko umuntu umaze agacumi n'irindwi mu rugo ngo buri kintu ukora wajya gutangiza ubuzima ku buryo ngera kuri iriya kuri uriya rwego rero nyine arongera asengere kubera ko ibintu byose nyine bigere n'imana kuko iyo nza kumurira adafite imana muri we nta kintu aba yari amariye kimwe n'uko nawe iza ko udafite umutima wa kimuntu nta kintu aba yari amariye mbese ugira ngo abantu bose bafite umutima cyangwa amatwi niko mwumva abumva ku rwego bariho ashobora kubona wenda ari umugore uri hasi ku rwego rwe akavuga ati wanyine wabandi batesha umutwe ariko ntabwo nyine nyuma kubera nansenda wenda nkakomera n'umutima ko ndaho ku munsi uyu mubaha ngo bishoboka ariko wenda nshobora gukomera umutima nkabyihanganira nta kintu ibindi ho nyine kumanika amaguru no kuburya n'ibitanga byose hanyuma bishu n'uyu munsi wa mubyara cyakwizeye mati nubwo ngiye gukora divorce nifuza ko n'ubundi bishu yakongera agakomeza kunsengera ntabwo byoroshye kuba nakakira icyo kintu ntabwo bimworoheye kubaka ni byiza nyine kubwira ariko uwo muntu ugiye gusaba ushaka ushaka tubongera biraza kugaruka bisa nka bya bintu mbere bavuze ngo Bishop asezeranya abantu nkawe ngaho wumvishe kaduhura nazo nk'uwo muri yandi kubikora wamaze kumva abo dusezeranya abaribo uyu divorce ntayishaka kandi arashaka kubaka aracyari uyu muntu imana ni mwamahirwe ya kabiri y'urugo akabona umukunda azaza kwa Bishop kwa potre kwa pastoro yange kumusezerana ntabwo bishoboka urumva bishoboka ngizo kese rero twakira zishobora gutuma nawe ugira uwo muntu bwo kugira ngo wa muntu umusezerane ajye asubira mu buzima bw'urugo
aho rero hamukomereye kuko cyo kwa divorce reka mu bijambo imufasha zaburi ya 25 kuva kuri rimwe kugera kuri gatatu haravuga ngo abiringiye uwiteka bameze nk'umusozi wa Siyoni ibitabasha kunyeganyizwa ngo kandi ngo uhoro uhamye ibihe byose uko agose imisozi ya Yerusalemu uko agose ubwoko nahagarariye muri iryo jambo yumve ko nubwo umuntu amuvuye Imana icyamuriho nubwo ubushobozi bureberaga mu muntu Imana ifite ubushobozi burenga abantu kandi Imana yifitiye abantu mu bantu Imana ifitemo umuntu buri hari ibintu abantu batazi inyuma y'umuntu hari undi hari ibintu abantu badasobanukiwe Imana inyuma y'umuntu hari undi mu bantu ifite umuntu bivuga ngo iyo wiringiye uwiteka bisari byose Imana ibifata amaboko kabigira reka mubwire ngo komera kubavuze ngo kubasabye divorce itagutse nuko hari ibindi bintu Imana ishaka kukugira ahubwo reka tubwire abantu barimo kudukurikira bamufata amaboko kugira ngo adasebera muri iyi si Imana ikoresha abantu ntabwo ndabona Imana ikoresha ibiti ntabwo ndabona Imana ikoresha ukoresha abantu nibongere bamuremere abantu bo kuri gasaba niyo baba baramuremeye nibongere bamuremere hanyuma Justi ujya kuza mu gasaro n'usa mbere ndabyibuka uza warambwiye uti hari umumama wagiye neza no mu kiganiro bivuga ati ni mama Brigitte ndavuga ati nanjye dufite ikiganiro muri iyi minsi twe tutarakora mu icyo gihe ariko zarana na marira ari menshi umbwira uti uriya mumama sinjya mwibagirwa ko duwi pamubwira uti gasaba yego ndagushima ariko nanone Brigitte ugahora wumva ni umumama wakugiriye neza kandi koko byinshi turabizi cyangwa se ubuzima bwose wanyuzemo barabitubwiye ariko Brigitte akubwira irembo ndetse urakomeza urazirikana hanyuma tubwire ubundi umuntu bita Bishop Brigitte avuze iki kuri wowe hari umuntu ushobora kuba atarabikibonye cya kiganiro cya mbere n'ubundi cyangwa se twagiye dukorana nawe ugiye kumutubwiramo ubwo cya kiganiro cya mbere ari nkoze kumeze kuri YouTube mbabaye namwandikiye nyine munyweramo make ariko hari umuntu wari wambwiye ati rero ibintu byawe ndabona biguma gutinda ukazagwa mu bukode kandi ufite ibintu ariko biciye kuze ku ma YouTube ndahajya n'umuyobozi ubibona akakurenganura noneho rero kwa ko ntari menyereye ibyo ama YouTube bapfanye nari nibiriye mu cyaro ntabwo nari nzi ngo najya ku nyine nagiye nyine kuri YouTube nyine ndeba nyine abantu bagenda bavugisha ukuri nyine nkagira ngo nkundamo kunyine ndamwandika unaho nimero yiwe ndamwandikira kuri WhatsApp ndamubwira nyine make nyine kuzajya ikimeze kandi ate se wabona ukuntu ngera aho hantu ndi ko ndi Kabeza ndambwira ati n'amafaranga ya moto mfite arambwira ati tege ndayishyura ndayitega ariko ndaza ariko nyine shumva nawe nuko nayishonje nuko wenda nyine nta abantu bavuga ngo barashonje ni bakeya noneho cyane nkanjye wenda wari umugore mu rugo rwe nanihaye nzi no guhaha uko bimera ko wabwira umuntu ngo ndashonje kiba ari ikibazo narahashe nyine nawe mbona ye ndwaye mpinda umuriro mbona bibona ko ndumva umuntu ufite umutima wa kimuntu yanyegereye yabonaga ko ndwaye kandi yanashonje ntabwo yahise ankora ikiganiro yagiye mu gikoni arateka bantu ibyo kurya ndarya isuka n'ubwa burira ariye cya gitoki bateka amavuta ari imineke hanyuma wakita igihigo gusa banekeye na pinarizi irimo amata yabanje kumpa potaje maranye maze ngo tugifane ibi ni icyuma kingana ngo umva numva nyine ndahembutse nyine kwa mitebaga yanyishe nyine numva ndahembutse ubundi babanjana ku meza ntabwo n'umubyeyi n'umumama mwiza ntabwo yiyemera umva mbere nari ndimo burya ari abantu benshi batakira rwanda rugufi mu nzu zabo burya twasangiye n'abana be ku meza barabura ndangi darura umva wampa icyo kunywa ndanywa imfashe navuga ati mara nyagasanga ngo abantu baba mu ijoro kandi bari mu Rwanda yego nyine arambwira ati na umva noneho igikurikiyeho mwati pe murakoze ndumva noneho maze ndahaze nyine dukurikiye arambwira ati n'umuntu
ikiruta byose nuko namwereka imana aransengera dukwana ikiganiro ndira na warira ariko nyine nago nabyibagiwe kandi barakoze ngira ngo niyo koze ikiganiro ubona ama comment yo hari uwo bamuvuze nabi ndavuga wetsakuriza wisakuza aho ngaho nyine nago bayabantu bakunda nawo ndabantu bamuvuga nabi kora ko buriya Yesu yaravuze ngo basigiye umwagiye gukundana kandi buryerega izi nzu tubaka mamodoka ya tugendamo ntabwo azigera duherekeza ahubwo imirimo myiza mukora niyo izabaherekeza kandi burya n'igihe hari abantu benshi bari za Faisali se hashika bafite n'amafaranga menshi ariko nta kigura ubuzima birababaje ko wakwitira hari cyangwa haryama ukwezi tudafite ubuzima Imana ariko wowe kuko niba umuntu atamushaka kandi kandi ko umuntu atamushaka dero kugira ngo utasicwa n'intimba yagara abantu nibongere bamuremere agira ubusima yikorere ajya akorere n'abana akorere n'abana kuko bavuga ngo yaranduye ntabwo kwandura nabo ari ugupfa ubukiri ubuzima bugikomeza abantu nibanasobanukirwe ko sida ari uburwayi nk'uko nunda rwa rundi usurwaye diyabete muganga ntamujura amavuta akamuza isukari amaze ibintu byose ako kujya ngo rware kanseri warwara niyo se mwese nkubeshye izwara hari indwara mbi cyane uvuga utuwiteka akazigusha niba muremere inshuti zanjye bakunzi ba Bishop Brigitte bakunzi ba Brigitte ufisho na Gasaro muremere Justine ajye mu mirimo tuzongera abana banjye abana banjye iruhande rwabo icyo ni toto turagusengera Imana kandi n'amategeko abereho uburenganzira umubyeyi ku bana be n'uca urubanza icyo ngicyo azagishyira nk'uko abana nabo barababyaye kuko kuba bitake bakora n'icyo gikorwa cyose ntabafite nabo bamuhesha nk'umubyeyi wabyaye arabyumva gusengera kandi ariko umutwaro nyuma y'iki kiganiro turafata kandi gusenga Imana kugira ngo Imana ihaze umutima we unoze Justine, twasezeranye ko utazongera kurira. Twasezeranye umbwira uti none sinzongera kurira mu biganiro nzajya ndira nishimye gusa ariko uyu munsi nanone n'ubundi bize kubera akakinda kandi nk'uko birumvikana ejo ndarumbwira ngo uti nabyashyire ko ngiye gukora divorce ariko rero ngo nabyakira ntabwo kabura rwose impamvu katabura ni ngo wakurikiye uko babana story ni ndiye ndenda kuba tarabyumvise ndende cyane babanya mushikisha irindasi sinzi niba ubizi ndakiba akora kuri chance ya akora amushikisha irindasi nkuko anda umwana mutoya utageze ku myaka y'ubukure kwa kumushuka mu bwenge bwe bw'ubwana ashaduka abana abana nawe undi yaranduye ngira ngo niko nibyo yagiye abisobanura urumva umuntu wakwiciye ubuzima ukemera no kubana ukemera kubana mu buryo budafite uburyo yatekereje kubera ubwana wagera aho umaze kubimenya no kubana n'umugabo no kubyara noneho agashaka ko umuvira mu buzima ukabuvamo yaranakwangije ariko bikakubwire ngo imana irakibakiza reka mbwire ngo komera Yesu ari ibintu byose ubutunzi bwa mbere ubuzima bwa mbere amahoro ya mbere nyemere mbyumve aba muri Yesu wowe warabivuze ko wanduye utanabivuze ni benshi kandi ni ubutwari wowe uvuze ko atagushaka mu buzima arakwirukanye ugiye gukora divorce ababikora ntibabivuge ni benshi wize imbaraga z'umutima zaburi 84 ndi 84 ngo havuga ngo iyo ugeze mu gikombe cyitwa mpaka ngo gihindura amasoko ugwize imbaraga z'umutima ukagihindura amasoko imbaraga z'umutima zawe zigwize no amasoko mu gikombe cyitwa mpaka kugira ngo uwiteka abantu nawe mu myaka gushaka imana gushaka n'ubu ngubu hari n'abari ku divorce twicaranye turi kuvugana hano benshi cyane reka nkubwire rero nyuma y'urugo hari ubundi buzima nyuma y'urugo hari ubundi rugo kuko hari kumura umuntu aba yaranduye
mboko gushaka byara ngiye gitaba ubuzima bwarari ara bazagukunda watanye abuga application for love asabisi sawe ufite umukunzi yarabwe gafite ubukunzi n'ikindi muce uretse ko sinda na umenye yanabivugiye iwacu amusezeranya nje naba ari kitazo yabivugiye iwacu arabyibuka bakunda nzamutwikurura byose nzabikora nagira ngo abantu mama bahora batanduka juste urabeshe umutima usirikana ni wo bishop we wamukoze ku mutima niyo ari kumuzanira bombo cyanezerwa cyane nari kwishi ndabwira bishop dusoza iki turi ku mutima yakugiriye neza kandi yarakoze cyane ndacyakomeza mbere yuko dusengera yarakoze no yora kuze wangiriye neza kandi nari mbikeneye ntabwo mbona bavuga ngo kwita ibyaza abantu bakirwa biriza ngo bashaka amarongo rero nisunze nuko kandi nawe wageze mu urabibonye ko nari nisunze rero ntabyo yabyibutswe nabonye ngo bakire amafaranga ngo babone amafaranga yarwanze ko yabyo bimaho ariko telefone nari mfite itari hambaye ku buryo nabonye mu bucakura bwose sinanize se ariko yariye neza bikeneye yangaburiye ishumbye yantabaye mu gihe nari ngikeneye samuna warakoze kuzirikana kandi n'abandi benshi atari ku bisho gusa bajye bibuka abantu babagire neza babashimire bakiriho gusafushe Ambira ti non gongo qua con chi va a uscire in tutto il
kuko bakize mu mutuku mukeya ngo ye ndavuga ati hano cyo nirekaje nyine marka kanu kare nyine nkamadika mo hano hanyuma ubyakire gute kuba bishop pe bimurinze kuri yakanira ari ya marira y'igishimo nyine n'abantu bakize bagirwa neza bakabyiba yego cyane nk'uwagiriwe neza yabiteganije iyo yabiteganije n'umva hari yadashima byahawe ariko njyewe na nyuzwe nawe kuzana yesu we yambari yo mu Rwanda shiro mikoro n'umvire ko bishop avuga akira nawe nushaka indi bwenda kibatumye imana rero niyakira ibikomeye nari mfite yo nibindi byinshi bisumbana kare akumuhaye ku kiri kare yo hejuru kugira ngo Imana imuhuze n'abakomeye imuhuze n'ibikomeye kuko twe twashyiriyeho guhesha umugisha no gufungura amarembo y'abantu abantu bashobora kutabyumva ariko ikimenyetso cy'ubuhanuzi koze kugira ngo agende umutima utuze yumve ko uko atunguwe niko Imana igiye kumutunguza ibikomeye n'abantu n'ikimenyetso cy'ubuhanuzi Imana nitaza kumusobanurira ni umwenda akoteshe ubu harimo umukenyero n'umwenda Yesu we mwabibonye ahashitse mu kurubaho ayiye umva bisho dusengere dutahe reka bisho padusengere ubundi dutahe kandi yarakoze nawe zakotesha nyine na nitere cyeyoza bamwe kandi kabasha ko wose ukunyo kanado none yumva ni mana ramasa ramasa no prima nishimwa ngo Mana data wa twese muri bihe haleluya turacya kuzamura amashimwe uri ku ngoma ziruta ingoma z'umunsi nina nkuka duhumye utwishyuje icyo twishyura ahubwo duhora tuvuga urera kandi urokubaha imitima yacu iciye bugufiya ibikomeye urabidutambutsa marembo ujye uyafunga umwana w'umuntu yayafunze imbaraga zawe zikigaragaza justine nahabwa umugisha w'amajya n'amaza urugamba ruri imbere rwe ararutinye ariko yesu niwe shefu w'urugamba nyakubahwa imana amarembo ye nakinguke niyambare icyubahiro n'igikundiro nashira ubwoba kuko dawidi ari ku rugamba aramurwaniye kandi aranesha mbere yuko agira kwa Sawuli nuko abanje kwica amadubi atandukanye urangije umwambika imyenda y'ubwami nta muntu ukomera atabanje kurwanywa igikombe cy'ibidandabiranya kiri imbere ye kimurenze kuboko k'Uwiteka kumufata ukuboko akwiringire birenze uko yigeze kukwiringira kandi nawe umubere Imana kurenze uko wigeze guhagarara nawe haleluya Yesu Uwiteka icyagusaba gusaba urubyaro rwe kugira ngo babashe kongera kumugera mu maboko niwowe dutuma kure nabo gufiriya ubifitiye uburenganzira n'ubushobozi ngahomezeza umutima wabashe kwakira abana be ngaho rero gasaro tv nahabwa umugisha icanoye niyabuke cyane mu isi yose ibashe kumenyekana mu buryo butandukanye ahasiga wawe Brigitte official nawe umwibuke icyo watanje kugabira mu izina rya Yesu murakoze gukurikira ikiganiro bakurikiye gasaro tv na Brigitte official mukomeze mudukurikire kandi mudukunde birushijeho Brigitte urakoze cyane urakoze nawe yego urakoze mwembi